Ninde? Claude murangaba hano. Yewe, ukorona, ukorona naho. Yatashimwe. Ayi. Amakuru yawe. Ni meze. Yo ukoro. Barambwe ngo warakije. Narakije. Nibyo koko? Niko se koro. Kwanzi ko ari umutinganyi ubonana n'abagabo. Ubu koko amabanga y'urugo basha kuyanoza. Yesu yagiye turabishoboye. Ubu nabikora neza umudama kishima. Eh, Imana ishimwe. Narinzi ko apfuye, yema bandaka we. Narinzi ko umuntu ukora bibiya. Amabanga y'urugo atajya yakoraho gatwa. Oya yarabishobora. Arabishobora. Imana byose cyabaje. Imana ishimwe nuko Imana yo mwishimo ishimwe. Ariko ngo ariko Yesu ngenda. Hanyuma sabana baraho. Bameze neza. Ariko bana akora. Kora aho neza koro. Nebera fwese nuko. Amen. Iro ni byishye cyane biri mu bibiri ya bifasha umuntu amagambo menshi. Ha Imana itakora umuntu hogacwa. Rodora mwibuka. Uko nasigaye asa. Rebera itakonita. Uyu mubyibusa yarawigeza kiri muri ya mabiri. Reka reka. Baba mbega Imana. Ahubwo nanubwo nafuraga ngo. Mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana. Bemeye kuvuga ngo mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana. Mama gase Imana igera neza. Cyane rwose. Mama gasa ntahita kuri umuntu. Mama gasa natwe izatugirira neza. Izatugirira neza. Yakuye Claude muri kuri akuzimu. Muri bari abatinganye. Kunari wera Yesu yabihindishye. Imana ishimwe. Nukuri ndakije. Nukuri Imana ishimwe koro. Imana ntibyoroshye ariko nzi ko Imana byose yabishoboye. Ubuse musigaye mutuye? Biremera. Ngudusura. Ngaho dase nakubwiye ko ibigibigenza izongera ikore nibindi. Igibigenza neza. Igibigenza neza. Imukuye muri kamabuye muparitse. Dabani Remera mu muki. Iremera. Umuntu ndamira nayo yaraje. Ni n'umudamu turi kumwe n'abana bariga. Oba abana ba uratunguka ngo papa. Ari cyaba mama. Mine ashoboye nakitakora. Nuko birashoboye. Nago nyambara amakanzu, sinyambara amajipo, sinyiko. Oya. Va mukobwa wawe. Usinyize muzamabono. Uzana umwibukira cyane. Wajya guje utetse hariye. Ukagira. Ukagira urye. Tito ukahenerezo ti harya nakahekire nakahe yavugaga kakaririmbo ya cesaga na ngo ni pakino ngo pakino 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 habe ko muhongo kina pakino ngo natatem ariko ziko arafite inkweto zate hari izindi inkweto yambaraga ndende zashinga nono wakoze na Valentine uracyazigira uracyazigira byose nabitwitse nago higiye myenda yarambaraga Mamaria zikuze na Valentina ngo kumunsi ngo wo kujya ngo nibari hehe ngo Saint Valentin yambaye iki urwo munsi banyibagaga ari kumagira umwaku bahita bamwira ajyana no mugabo muri buwate wa muraranye ariko se nyirashyano we ubu nakuri uri umugabo nonkiri nyirashyano niko wajyaga gusohokana umugabo ko n'umugabo wasohokanye Ko bahise bamwe neza neza neza. Ubu karindi Bamwe bya saa 11. Joseph wabaga mu gikare yarahise yumva umuntu arakinga ati koro undi ngo twe kumbi ni igisambo. Kita kitwara ibintu kirigena nawe yasohotse. Ngo yasohokanye zabaga buri wari upfuye ukikoko. Mana we ni nago nago wabyumva nyine satana n'umugome. Imana harahita. Satana ahemba nabi. Ijyo pfukama mu rugi wawe. Ndayishimira nuko. Waba uri ubyutse, waba ugiye kugenda, waba urebye abana bawe urebye umugore wawe. Ushima Imana uti Imana warakoze. Kongera ko mu muryango wanjye. Uza gahinda buri umugore yari afite. Yari agafite. Nago byari byoroshye. Ubu mama Jamil wa munyere koma. Tuzabasura. Ukuri muzadusura. Thank you.
Shalom shalom ndabashuhuje abahereye mu Rwanda mu mahanga muri America Canada mu Bubiligi abari ku isi yose batandukanye ndabashuhuje amaro y'Imana akomeza abane namwe nuko mubimenyereye rero kuri kamera za Cyiza Claude TV dufite abatumirwa dufite abashyitsi bagiye kubibwira ubundi dukomeza ikiganiro niriwe neza niriwe amakuru ni meza igihe wadukurikiye uriwe bise abantu bakumenye wicaye hanga imbere ya kamera nitwa murebwere Janvier nkabandi umubyeyi utuye muri urugo aha twicaye turi ni wanje nanjye nitwa Nyaneza Pauline bakaba banzi ku izina rya mama Gasaro nkaba ncumbitse muri uru rugo mwabyumvise rero uyu mito wa Makirezi uyu ni Pauline uyu ni igipangu uyu ni umupangayi wa hano nanjye rero Claude nanjye mbundeba nari umupangayi wa hano rero nifuje gusura abantu kugira ngo tujyane ibiganiro nukuri bababwire Claude ni mari muntu ki Claude ni muntu ki atuganire babaho ubuhamya mwumve Claude wa kera mwumve Claude w'ubu ngubu aha niho nabaye byabaga byose niyo nakoreye niyo yabikoreraga nahamaze imyaka 6 hafi 7 nkundi cyangwa igipango niyo nifuje kuganira n'abantu babyeyi kugira ngo basangize ubuhamya bwanjye kugira ngo mudukurikire mama kire mumeze neza Claude ni muntu ki yajanga haryari yamaze imyipango cyare imyaka ingahe si yari muntu ki byagenze gute tukiye abantu badukurikiye baganiriza imise ku makuru Claude ntibeshye ndumva twamaranye imyaka 2 Claude yaje ahangaha mbona ari umusore nk'abandi basore bisanzwe muhinzu maze kuyimuha nkajya mbona arabana n'abandi basore nkagira ngo ni ibintu bisanzwe kuba basore sanzwe mbona babana ariko nza kumwumva amakuru atari meza nk'umuntu w'umubyeyi ko Claude akora ibintu bigayitse mu maso y'Imana ndamwegera Claude ndamubaza Claude ko numva bavuga ngo iwanje habipede uri pede Claude ntago yabimpisha arambwiye ati nge ndi pede ariko n'uburenganzira bwanje none ibeshye ukanyima inzu nge nzakujyana mu butabera kuko dufite abaturengera uburenganzira dufite uburenganzira dufite abaturengera Claude mu buzima busanzwe twabanaga neza mbona nta kibazo kanyishyura inzu nta kibazo ariko iyo ngeso yo gucyura abagabo buri kanya urubyiruko mbona yica urubyiruko nirwo rwahagendaga abana b'imyaka 17 20 nta muntu w'imyaka 35 nigeze mpabona kwa Claude nkumva birambabaje nkahora musenga Imana Claude Imana izamuha agakiza Claude rimwe nkamujyana mu rusengero Claude bundi akacika mu rusengero Claude ambera Claude nyine gera aho ndabimenyera Claude igiye mukiba kiba muri gupanga rwawe amazina yamwitaga na ni Claude twanguki reka bamwitaga nyirabihogo izina ry'uburaya rya Claude ryari nyirabihogo yego ubuzima busanzwe Claude abagabo batiracyaga abagabo ati agusenga wapi ntabikozwe niki wakwibwira abantu dukurikiye ko Claude koko yari umutinganyoje na kuba bavuga ntabwo ari byo ngo barabeshya ngo nungu nukubeshya ngo ntabwo ari we nk'umuntu mwabanye imyaka yose nuko yibeshye ntabwo ari 6 nk'umuntu mwabanye imyaka yose mukabana mu gipangu ese koko Claude yari umutinganyi koko se yacyuraga abagabo yari inde yigurishaga ese ko byari byo bwira dukurikiye ntabwo babyemera abantu nukubeshya ngo ntabwo byabaye Claude ntabwo ari ukubeshya sinamakabyankuru sinafilimi Claude yari umutinganyi byibuka njye mbitangiyeho ubuhamya hari umunsi umwe nari ndyamye ari nka saa saba z'ijoro numva umwana w'umuhungu arimo arataka ngo umwana wigaga muri kaminuza ndabyuka ndavuga si kwa Claude ni biki bihabaye umwana w'umuhungu arambwira ati Claude antwariye telefone mpamagara Claude se koro uyu muhungu ko ari gutaka telefone bigenze gute ati umuhungu ni umugabo wanjye umuhungu twari tumaze kuryamana none mbuze telefone yanjye nanjye ntwayiye nibwo namenye ko Claude ari umutinganyi neza mbaza uwo muhungu nese nk'umuntu wiga kaminuza koko uba unaniwe gukenera umwana w'umukobwa urimo urakenera abahungu bagenzi ba urumva utari kivume ati nanjye narayobye nuko nisanze nasanze ndi nagira ngo n'umuntu tubana nuko nyine twasambanaga niko bimeze nibwo namenye ko Claude ari umutinganyi koko ubundi narabihakanaga sinabyumvaga nanjye sinumvaga umutinganyi sinumva mu kindi kintu ari ukundi kuntu basa sinabona sinumvaga ko basa n'abantu nk'abandi ngoko
ma murebwa yire umukimara kwa mu pangayi wawe wa munzi ari umutinganye ntago byagute kubyango mwirukane cyangwa se byagenze gute niki cyaguhaye imbagazi mu bane mu rugo mu gipangu kuko arabeshi urabiziho tirwa bagirwa se cyangwa se kubyagendaga ibitutsi akavuyo kabo gusinda gucyura abagabo byinshi cyane niki cyagutumye mu bane imyaka yose akavuye ko barakagira rimwe na rimwe wabonaga nta muntu wamugendereraga muzima abeshi barabatinganye abandi yakijya kabacyura amajoro ku munsi nabonaga nk'abantu 20 ubundi nkabona byiruka rirwa ruhaza nkavuga nti se buriya Claude Imana gusa namuhamagaraga amubaza Claude ibi buri mbamo ni ibiki wazaje tugasenga rimwe akantu kakashiraho iso nakambwira ngo impamvu uvuga gusenga ngo nuko Ono ko fite ibipangu ngo ibiki ngwibyanye ndabizi ariko turagomeza turasenga nge no mukecuru twa duturanye turamwigisha Claude tugiye kumva twumva ngo yarakijijwe twumva dushimye Imana naha Imana ritakora umuntu na nahitageza kugi ibyo nshimye Imana cyane ko Claude yakijijwe uko namubonaga amezi n'ukuntu isi yamuvumaga n'ukuntu akubitirwaga mu muhanda wahise hose dore umutinganyi rimwe bakanambwira ati ni umuvuma wazanye wawe nanjye nkamuganisha nti korona ntera imyaka n'Imana ni mwebwe mwazanye korona nkabwira ibintu byinshi ariko ukabona nta nicyo bimubwiye kuko azi kubana n'abantu ntacyo byari bimubwiye ariko nyuma numvise ngo Claude yakijijwe numva shimye Imana cyane Urebwa yire ukimara kubona Claude yakijijwe yaje gusura ubonye gute hari imitandukaniro cyane ibintu byo kubeshya no kwishushanya tubwire ko hari umuzi nuko amubonye n'imyitwarire ye ubona yakijijwe koko ubona se yari birimo biza ubona ari ukubeshya ni filime ni ibiki mana yo mwijuru urebye ko Claude yari ameze mbere nuko ameze ubu hari imyitandukaniro Claude wa mbere wabonaga nta muca afite Claude wa mbere wabonaga nta suku nta muri byakoraga nta nipantaro azi kwigura no gukaraba ntiyarazi gukaraba ariko ububona ari umugabo koko nkanagendana ukabona ko ari umugabo wajya na hari ugashimana Imana nawe ubundi waburaga Claude uburyo ateyemo ariko ubu ngubu ubona ari Claude wahindutse uvuga Imana usenga Imana uhugura urundi rubyiruko uhugura abo bagendanaga muri ibyo bibazo byose Claude wa kera siwe wubu imwe yibonye bira bintu wowe nk'umuntu wabanye nabyo imyaka yose mukabana mu rugo mukabana mu gipangu kimwe ukabona bira byababaje bira bintu ubona ari satani ubona ibyo abantu bigira ubona mbese niki kitabura bintu ari ubukene ubona niki kitabura bintu bira bintu ahanini biterwa no kwifuza hanyuma ukabana n'abantu babi kwa bavuga ngo ihene mbi nta uyizirika hiye nta uvuka ameze kuriyo oya nta muntu uvuka ugitsina hungu afite iriya mico y'uburaya kujya gukora biriya byangwa n'amaso y'Imana oya bagiye babikura kuri bagenzi babo hanyuma nabo imyuka mibi gahita ibakurikirana iriya ni imyuka mibi na abadayimoni babi niyo mpamvu mbwira ababyeyi bafite abana baba babahungu baba babakobwa so kuvuga ngo nabahungu gusa babatinganyi n'abakobwa baba lesbienne njya mbyumva duhaguruke dusenge kuko satani yarahagurutse mu busambanyi ari haba ari mu ngwariyo haba ari mu rubyiruko no guhaguruka tugasenga Imana tukabereka abana twabyaye bakazaba abana bashima Imana ukurikije abantu bazaga kusuranya ibogo wa kera bazaga hano mu gipangu cyawe ku musambanya cyangwa iki urubyiruko cyangwa abagabo niki wagiranye abantu n'abagenzi baginaga abantu barahari benshi ese ni babiri cyangwa se ni ukubeshya mu Rwanda babiya mubarihana gute bona bahari benshi nibyo cyangwa ntabwo ari byo bigeze kwintera barahari benshi bari bahari benshi n'ubu bamwe baracyari baracyabirimo nawe ubwe yabibibwirira bamwe baracyabirimo ntibigeze babireka ariko bari benshi cyane hahandi ababyeyi twabaga twifashe kwitama tuvuga ngo nkuri ya koko mana yo mwijuru wa mutabayi uyu muhungu uje ukanyira bihogo kuko aje gukora iki yarazi icyakoze kubafata neza akabatekera agahita afata imbabura akabatekera icyayi akabatekera inyama akabagaburira akabajyana mu mabuwate ugasanga yabashutse bishoboka ni ukuvuga ngo rero n'umwana uri iwabo umusore ajya anyurwa n'ibyo iwabo bamuha
anyurwe nibivuye mu maboko ye bashyira amaboko hasi bakore be gushukwa n'ibintu bivuye muri bagenzi babo kuko ntabwo babaza aho babivanye nkubwo Claude nubwo yabibahaga yabikuraga mu butinganyi urumva ko nibyo yabahaga byabaga birimo nubundi imyuka mibi niyo mpamvu nabwira ababyeyi ngo bajye basengera abana ariko shimye imana muri make yakijije Claude kuko hari benshi atakijyana muri hari abamukurikiraga bamubuze nabubu baparitse batakibijyamo imana ishimwe rero kuko Claude yarahindutse ntago ari kubwe ni imana yabikoze murebwa yabantu ko nkura wakudeshije hangaha akimara kwimuka akagenda urumva nabajyaga baramuhamuzi ntano bajye baza kumubajye baza baza kumureba ko bamubaka kubaza ati nyabihugare wa hehe babagabo cyangwa basore bajye baza haje nka babiri turavuga Claude yarimutse ntabatinganye bakiba muri uru rugo Claude yaragiye muzamukurikiraho yagiye ngira ngo ahari yaragiye yahita ababwira baba bafite n'amatelefone ababwira ko atakihaba ariko abagerageje kuza twabwiye ko ntabatinganye bakiba muri uru rugo nakamabuye tutagishaka abatinganye nuko twababwiye yego urabyumva ati nukuri hano mu gipangu ni wanje Claude yabaye mupanga iwanje twamaye imyaka myinshi ati yakoze uburaya yakoze amabi yakoze ibiki byose ati ko nshimye imana kwakijijwe nange rero kubganye nshimye imana ko nahindutse nshimye imana ko nakijijwe nkaba ndi umugabo ushimye imana uri mu kumugambi ukorera imana gushikariza ubyuko kureka ibyaha ababyeyi kugira ngo dusenge dusengere igihugu dusengere isi muri rusange rero nukuri mufashe dusenge dushimire imana dukomeye twigisha abantu basige mu bibyo habibi bamenye imana hano turi kumwe n'umudamu wundi nawe umudamu rwose ushimye imana ukijijwe n'ukuri n'umudamu wawe ati nange ntuyahanga Claude kumwe mutuye mu gipangu mubaye mu gipangu kimwe mwamfite imibare mibanire ese mwabanaga gute ese ningize ni ubuhe muri rwatinya Claude wari umujyo wari umuzo bya Claude bidasanzwe ese yambaraga gute Claude ari muntu ki umuntu mwaturanye umuntu mwasangiye ese cyangwa mwasanaga amazi n'umuriro kugira dukurikiye abari mu Rwanda abari mu mahanga baganize ikore benshi baba bifuza kumenya amateka ya Claude navuga ati ni ukubeshya se cyangwa nta cyangwa se mbese bashidikanye iki kintu bwiye abadukurikiye abadukurikiye icyo nababwira Claude yambaraga amakanzu akambara inkweto ndende akambara amaribaya akambara utumini akambara utuntu tudu ndetse rimwe na rimwe agashyiramo n'amabere ukabona yagize nk'umugore ko kashyiramo n'amabere akambara imyenda ifite amabere nuko tukumirwa nyine tukavuga tuse buriya koko nyine tukababara nk'abantu tubana nawe ariko mu buzima busanzwe nta mutima mubi nta rwangano nta bugome bundi nta yindi defo uretse iyo y'ubutinganyi ariko mu kubana ko dakabana neza n'abandi tukamwangira nyine icyo kintu cye cy'ubutinganyi ariko kubera ko nta kundi twabonaga na nyinzi ntacyo abyitayeho natwe tugashinyiriza tukavuga nta mpamvu yo kwimuka ngo duhunge umutinganyi kandi ntacyo dutwaye ntiyadututse ntiyadukubise najye mu byo nyine natwe tugume mu ngo zacu tujye mu byacu nta kindi nyine nta kundi kubana nabi na Claude nta yindi ngeso yindi yubi cyangwa kwangana cyangwa iki umuntu mwiza utereye aho ngaho nyine Claude niko yarateye ujya kuba wibuka Claude niya Claude ugati cyangwa byakora ati ibintu byaramabi utazibagirwa kuri Claude wa kera mwabanye uvuga uti iki kintu cya Claude muziho rwose kuri njye sija kukibagirwa kintu nakwibagirwa kuri Claude ni umunsi umwe haje umuntu w'umugabo barabana bamarana iminsi ariko ikindi gihe kimwe aza kugenda agiye umugabo wiwe yari umugabo we mu nzu hano yabaga mu bupanga yakudishaga aha ngaha agiraga n'abagabo babana mu nzu cyuraga abagabo bakagera bakamara iminsi mike ubundi bakagenda ariko uwo nguwo nyine Claude baramaranye iminsi yarahamaze iminsi noneho rero aza kugenda Claude ararira arisihinga arabiye araboroga amena ibintu ngo umugabo yamutaye ngo yamucitse kumva turemewe icyo kintu ntabwo nshobora kukibagirwa numvise bimbabaje cyane ndavuga nti abantu bapfusha bahagaritse ku muntu nkuriya koko ni gute ashobora kuririra umugabo mugenzi we ngo yagiye ni ikibazo giteye inkeke cyaduteraga inkeke ariko tukaba uko tubigenzanye natwihangana Claude bari babaga babyemeye bari proud cyangwa barabihishaga abagabo bazakura Claude b'abasore bagaragaza banyweye bari bazima byabimeze bite ntabwo wabasha kubasobanukirwa gusa uko bigaragara babaga bagaragara nk'abantu bazima
utaratandukanye n'abandi bagabo bagenda ariko muri make imitekerereze yabo ntago nabaganyizi cyangwa natwe twa tuyizi n'abandi bose bababonaga ariko mu migendere ntago amutandukanye n'abandi bantu bose bagenda hanyuma kugize kuba kodize kuvuga amakuru yandi kuntu bamukubise kuyambaye imikenyero ku munsi w'abagore kandi yavuze ko mwavuze ko yatuye ahangaha isa kuti muri mudugudu ese nibyo ese nukubeshya byabadukurikiye ntago yakubiswe rimwe ntiyakubiswe kabiri kandi yakubitirwaga muri karitsiye gusa bamwe kubera ko twabanaga kumva wamuvugira ari kubera ko afite umubiri nk'abandi ari ku rundi ruhande ukavuga uti hari akajambo abana bakunda kuvuga ngo koma musosi ukumva nyine ubwawe yavuga uti nakubitwe azira ibyo yakoze ariko zira ibyo akora ariko hari umunsi umwe nyine ahemba nabi noneho hari umunsi umwe yigeze kuba ari kumwe n'undi w'umutinganyi yumva ngo wari umunsi w'abagore ndabyibuka ari ku tariki ya munani z'ukwezi kwa gatatu ari umunsi w'abagore noneho uwo mutinganyi mugenzi we azambaye amariraya n'ibitenge arangije nyura ahantu nyine abashinzwe umutekano barababara babonye noneho agenda ari kuvuga ngo umugabo wanjye ngo ndamufata neza abanyuraho nyine noneho abasirikare ubwo haje umuntu arabongorera ati kandi bantu n'ubwo ari umugore ubwo n'umugabo ni umutinganyi barangije abasirikare baramwicaza ubwo nibwo bababajije nyine ibyari byo Claude aryamye aba arabyutse yari yiryamiye hari mu masaha nka saa tatu hano mu rugo hano mu rugo nyine aravuga ati kuba mugenzi wanjye barimo kumurenganya umugore mugenzi wanjye reka njye kumuvugira haragiye nyine na rubwo rwe baramwicaje ntabwo nshobora nabyo kubyibagirwa kuko baramwicaje nyine bamubaza ibintu barimo ibiki aguma abihagararaho ngo twebwe ngo ni uburenganzira bwacu ngo twebwe ngo turi abagore ngo twebwe ngo tugomba natwe kubaho ngo ni uburenganzira bwacu ngo tugomba kubwubahiriza ibintu nk'ibyo ariko byabereye aho ngaho mu mudugudu na nubwo ari inshuro imwe ahubwo n'indi nshuro ya kabiri nanone byongeye kugenda gutyo kubera ko abantu bo mu mudugudu babarwanyaga yahereye n'ibintu byinshi bitutsi no kugendana nawe mu nzira ni akaga kugenda yizunguza nk'abagore mbese yahereyemo n'akaga kenshi ariko kubera ko bageze bakamumenyera akaba ikivume ahanyuze tu nyine turamumenyera Claude tubana dutyo aba nyine namwita ngo abe ikigoryi cyacu nabyumva rero ati ntabwo byoroshye nanyuze mu buzima butandukanye nshima imana aha niho nabaye niho nakodeshaga niho na buzima bwanjye nabukoreraga ariko navuga nibwo nabaga hano nibwo nacyuraga abagabo hano nuko nshimye imana ko yesu yangiriye neza imera ko ubungubu amateka imana yahinduye izina ryanjye ihindurira amazina impindurira imyitwarire ndumva gushima imana janvier ukimara kubona ko Claude ari umutinganyi wawe ufite abana b'abahungu ntabwo wagize ubwoba ntagize impungire ati none umwana wanjye wenda uko ndabizi birandura ntabwo umwana wanjye ntabwo azi umutinganyi ntabwo wagize impungenge bwira abantu badukurikiye impungenge narazigize cyane ko n'umwana wanjye w'umuhungu yakundanaga na Claude muri korona wasangaga bari kumwe ahantu